Nuwango hano muri Marachi haranyereka igituma Imana ikwaka. Kiragaruka muri Karande ntago kiza munyatsi. Uhereye mu bihe bya basogokuruza banyu muhora muteshuka mukareka amategeko yanjye ntimuyitondere. Nimungarukire nanjye ndabagarukira. Niko Uwiteka Nyiringabimana avuga. Nyamara murabaza muti tukugarukire dute? Mbese umuntu yakwima Imana ibyayo ariko mwebwe mwarabinyimye bivuze ngo bihereye mu bisekuru byacu. Nyamara murabaza muti twakwimye iki? Mwanyimye imigabane ya kimwe mu icumi n'amaturo. Reka niherewe. Guhera kuri data nta cyacuma atanga. Sogokuru yapfuye nta cyatanga. Sogokuruza ntacyo yatangaga, sibyo? Urumva ko ni karande. Kandi koko nabo nareba ngasanga ntacyo bagezeho. Kubera iki? Hari umuvumo bavumwe ngo muvumwa wa muvumo kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye biri ni karande ni kakagozi kataracika. Aho ntago turi buze kubyumvikana ho kimwe ndabyumva kuko ikintu bita uravuga ngo hari karande hari inyatsi njye winyatsi sinyemera nubwo turasobanura ntago karande mwavuze ko ari uruhererekane rw'ibintu byiza cyangwa bibi. Noneho rero icyo kivuga inyatsi nayo ishobora kuba uruhererekane, uracyumva? Rero mwibikonfonda, inyatsi ishobora kuza ikaba yari kuriho ikaza ikaba no kuri so. Bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi nyine mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana abakozi b'Imana maze tukabaje kuganira nabo. N'ubu imbere yacu muri ko habona abantu batandukanye. Uyu nguyu twicaranye ku ruhande yitwa Eric Mupenzi, ni umukozi w'Imana, ni umuntu ufite ahahuriye cyane cyane n'ikigano tugiye kuganira kuko afite masters muri economy yakuye muri China ndetse n'ubundi bumenyi bwinshi nyine asanzwe afite. Uyu nguyu uri hariya ku ruhande yitwa Pastor Habimana François, nawe ni umupasiteri w'inararibonye, nawe uri buze kudufasha cyane mu kiganiro tugiye kuganira. Uyu mukobwa twicaranye hano yitwa Angele Hema, nawe ni umuntu w'umukristo kandi ufite ahahuriye cyane cyane n'ibintu tugiye kuganiraho kuko nawe arimo arakora masters mu gihugu cya Polonye. Uyu nguyu nyine ni wa mubyeyi mukunda cyane witwa Niyonagira Eliane, uyu ni rwiyemezamirimo ucuruza witeje imbere ahereye ku note y'igihumbi, none bamaze kugira amamiliyoni menshi umuntu atapfa kubara n'intoki. Rero njyewe nitwa Sengorebe Joel, ni njye tugiye kuganira cyangwa ni njye ugiye kuyobora iki kiganiro nyine tugiye kugira. Ikiganiro tugiye gukora nta kindi ni deba, ndetse nayikuye mu bitekerezo mwagiye mutanga muvuga muti uzateranya abantu bazo watubarize ikintu bita ese inyatsi na karande. Ibyo bintu ni ibiki? Ibyo bintu bibaho ese? Ibyo bintu ko byakoronije abantu benshi? Ibyo bintu ko umuntu wese akena akabyitwaza? Ibyo bintu ko umuntu adatera imbere akabyitwaza? Ni ibiki ubundi bisobanuye iki? Nicyo rero nazaniye aba bantu kugira ngo baze kudusobanurira, kudufasha kumva ese inyatsi na karande ni ibiki, byo ngibyo, kugira ngo abantu basobanukirwe. Nanjye nshobora kuba ndi nk'umwe muri mwebwe, nanjye mbyibaza kandi numva ari ijambo rikoreshwa cyane. Reka rero tuze nyine nibyo tugenda tuvuga. Turahera kwa Eliane twumva icyo abitekerezaho, abivugaho iki, abifata gute, wenda iyo abantu babivuze ese nubwa mbere abyumvishe asanzwe yumva abantu babifata gute? Murakoze cyane Joel. Jewe nka Eliane nza namba y'impuzombi, ndi umukristo, ndi rwiyemeza mirimo, ndi n'umucuruzi, ndi n'umuvugabutumwa. Yego. Inyatsi mukuru yabavuze inyatsi je sinyumva neza, ariko karande yo ndayumva. Ndasobanura impamvu kimwe nkemera ikindi sinkemera, cyangwa se sinkumve neza, ubwo wenda amaherezo ba pasiteri baraza kubinyumvisha mbyakira. Ikintu nemera karande ni ukuvuga ngo hari uko twavutse iyo ngiyo iwacu mu miryango, dusanga abasogokuru ba data na basogokuruza batarigeze baduteganyiriza. Noneho dukura dusanga ari twebwe tugomba kwiheraho. Nuba ngo ni igitangiriro ry'ubuzima bwanjye. Noneho ryatangiriro ry'ubuzima bwanjye ryatangira nko kugenda. Reka wenda mbishyire mu mfashanyigisho. Njyaye umwana atangiye kwiga guhagarara, ntangiye kumutuma kuvoma kandi ntarabasha guterura akajerekani. Noneho nuba ngo ni ya business yanjye nitangiriye, nampereye hasi
ariko ya business ikanuriwe n'abantu benshi by'ubwange ndayirebaho umuryango wanjye urayirebaho aho mvuka barayirebaho aho nshatse barayirebaho abo duturanye niyo bareba hirye no hino ugasanga rero igituma ntatera imbere nukubera yuko ndimo ndinjiza bica ariko nuba ngo inzira yinjiza nimwe ariko inzira zibisohora ni nyinshi ntabwo rero numva inyatsi sinzi ubwo baraza kukidusobanurira inyatsi sinyumva karande yo ndayemera kuko karande ni ibintu bituruka iyo ngiyo mu gisekuru iwacu ibintu bituma tudatera imbere ni byinshi ariko noneho ni gute gyewe nka Eliane nemera ko nayirwanya ngatera imbere cyangwa se iyo karande na stopping turaza kubireba turaza kureba uburyo twabirwanya Pastor Francois iyo bavuze ngo inyatsi inyakara inyatsi wenda duhere ku nyatsi sasa ubundi inyatsi niki urayemera wayisobanura gute wenda ku bantu bakurikiye iyobokamana TV muri iki kiganiro inyatsi kwinjenyera mu buryo bubiri hari inyatsi iterwa n'umuntu ku giti cye hakaba n'inyatsi umuntu atagira mu ruhare wenda muri make inyatsi icyo ari cyo yego nibyo nagiye kubaza inyatsi mu buryo reka mivugire nkoresheje ingero uburyo ushobora gukora ikintu ariko ntugire ikigeraho ntubiteze imbere mbega uburyo uhora hasi ubuzima buhora hasi utazamuka udatera imbere icyo ukoze cyose ntikikwemerere muri ubwo buryo nagerageza gusobanura gato inyatsi naho karande ni uruhererekane rw'ibintu bibi uretse ko nshobora no kuba hari na karande nziza akabaho na karande mbi karande nziza mbega muri make karande iryo jambo bwaryo ni uruhererekane rw'ibintu kandi bihora bigarukirana biba byisubiramo kuri wowe inyatsi irahari ibaho twagiye kwa Eric reka twumve nawe icyo abivugaho uko abyumva murakoze rwose nk'ababeshyi ngiye ntabwo nshobora gusapotinga Pastor Francois cyokora Eliane icyo yavuze ndacyemera karande we nawe hakanye k'inyatsi ntabwo yemeye k'inyatsi ibaho asobanura kuri karande njyewe inyatsi ndayihakana ijana ku ijana kubera ko iyo wumvishe njyewe mu myumvire yanjye iyo numvishe inyatsi bivuze ko nari mfite amafaranga yanjye cyangwa se ikindi kintu ngishyira ahantu ntabwo nize ngikoresha niba ari amafaranga asize nyakoresha ikindi kintu nyaguramo ikintu na kimwe cyangwa se nyaho undi muntu none nagarutse nsanga inyatsi yatwaye ibyo simbyemera ibyo ngibyo ntabwo mbyemera gusa icyo nemera ni kimwe wenda nk'uko Eliane yabivuze imiryango dukomokamo siritu muri Afurika ni imiryango rimwe na rimwe itubyara ngo tuzayicungure ukagira imbaraga zo gukora ufite na responsibility rimwe na rimwe utangira kugira izo responsibility n'izo mbaraga zo gukora kumenya barumuna bawe kumenya bakubyara icyo gihe mu by'ukuri icyo waba ukora cyose ntabwo ushaka kwiteza imbere kuko kwiteza indaro bituruka n'iki ni uko mpembwa amafaranga nkagirayo nkoresha nayo saving ariko ibibazo mfite bishobora kuruta amafaranga nkorera icyo gihe hari umuntu ushobora kuvuga ngo ndakora ngo nta kintu ngeraho ngo ninyatse ikindi ushobora kuba udafite ibyo bibazo wenda bya famiye zikureba cyangwa se abandi bantu ku ruhande ariko ukaba udafite ubushobozi bwo gucunga ibyawe ubona neza ukagira ugakenera ibintu byinshi kuruta wowe ibyo winjiza yego icyo gihe ntabwo uzavuga ngo ufite inyatsi ni inyatsi witeje nyine iyo ntabwo ari inyatsi nyine urayifite ubu niwe wayiteje ariko jowe inyatsi numva ari ikintu cyakwatse yes amafaranga niwe wayakoresheje sinzi aho yagiye inyatsi yatwaye deje reka twumve Ange nawe reka twumve uko abyumva ijya avuga Eric amaze kuvuga nanjye niko mbyumva ni ukuvuga ngo icyo abantu bita inyatsi iyo ubabajije ngo ese uvuga ko ufite inyatsi ukurikije iki akubwira ko yari afite amafaranga runaka
anyura mu mugi cyangwa muri chic atashye abona mu byukuri nta n'ikintu yaguze kigaragara urumva ko ariko yakoresheje ntangi yaguze kigaragara donc ntatera imbere kubera ibyo ni ukuvuga ngo icyo abantu bitinyatsi bikwiye ahubwo gusobanuka ko ari ukudakoresha neza ibyo bafite Faransko atinyatsi baho abandi bati inyatsi mpayo turaza guhuza wenda Pastor Francis wenda turabizi ko abakozi imana mwebwe mukura kugendera muri cya gitabo cya Bibiliya cyangwa mu bitabo nyine biraho bya Bibiliya Korowani n'ibindi turazi ko icyo ukoresha wari Bibiliya hari ahantu wenda haba havuga hemeza ko inyatsi baho muri Bibiliya umuntu akobajije wenda kugira ngo abantu badukurikiye basobanukirwe reka mvuge iki kintu cyumvikane neza intambara zose zo mu buryo bw'umubiri sibazahereye mu buryo bw'umwuka ibintu byose biza mu buryo bw'umubiri byahereye mu mwuka bishatse kuvuga iki icyo bishaka kuvuga no kuvuga ngo mbere yuko tuvuga urugero habaho ikintu kibi mbere yuko turwana nge nawe n'isi y'umwuka twabanje kutumvikana ntago mwishimira duhuye numva ntishimye ntago tubona ikintu kimwe ibyo ni ibintu bidafatika nukuvuga ngo intambara zahereye mu bundi buryo utagaragara zibona kwigaragaza mu buryo usanzwe ari naho bibura ivuga ngo mumenye yuko abo turwana nabo atari inyama n'amaraso ahubwo ari imyuka y'ahantu ho mu kirere urumva ni abami n'abategeka b'isi y'umwijima hari mirongo ya Bibiliya ibivugaho ni myinshi cyane nko mu gutegeka kwa kabiri ibice 28:28 kutubaha Imana ubwabyo bishobora kuguteza inyatsi bishobora gutuma ntacyo ugeraho avuga ngo kuko Bibiliya avuga ngo nugira umwete wo gukora ibyiza akabitondora uzagira umugisha mu majya no mu maza blabla uzagira umugisha uzagitonga cyawe kizuzuzwa n'ibindi bintu byinshi ariko hepfo avuga ngo ariko nutumvira Uwiteka Imana icyo uzakora cyose ntikizaguhira aho rero njyewe inyatsi nkayibonamo mu buryo bwo kutumvira Imana ko mu gihe utumviye Imana ushobora kugira inyatsi icya kabiri inyatsi ishobora no kuza mu buryo bwo kudatanga icyacumi n'amaturo mu gifaransa nabyita pingarare mu yandi magambo bishaka kuvuga iki iyo usomye hano mu gitabo ndumva ari Mika arabivuga neza ni igihe abisirayeli bari bimye Imana ibyayo cyangwa se bata mu rusengero hari habuze ibyo kurya ngo kandi ukuboko gutanga ni nako kugira gute kwakira ndetse hano ne harabisobanura neza hano muri Hagayi igice cya mbere ku murongo waho murongo wa gatanu Hagayi igice cya mbere murongo wa gatanu noneho rero Uwiteka nyinga aravuga ati nimwibuke ibyo mukora mwabibye byinshi ariko musarura biki murarya ariko ntimuhaga muranywa ariko ntimushira inyota murambara ariko ntimushira imbeho kandi nukorera ibihembo abibika mu ruhago rutobotse Uwiteka nyinga baravuga ati nimwibuke ibyo mukora nimuzamuke mujye ku musozi muzane ibiti maze mwubake urusengero nzanezezwa naryo narwo kandi nzahimbazwa ni ku Uwiteka avuga mwiringira kubona byinshi ariko dore byabaye bike mubizanye imuhira mubizanye imuhira mbitumuza umwuka wanjye ibyo byatewe n'iki nuko Uwiteka nyiringabo abaza byatewe n'inzu yanjye isigaye ari umusaka kandi umuntu wese wo muri mwe yihutira kwibakira iye nzu nicyo gituma ijuru ku bwanyu ry'Imana ikime n'isi ibura umwero wayo niko ntera amapfa mu gihugu no ku misozi no ku myaka no ku nzabibu no ku mavuta yerayo no kubyera mu butaka byose no ku bantu no ku matungo no ku imirimo yose ikoreshwa amaboko twibuke ko umugisha atari uko wakora gusa hari icyo nemera kitwa invisible de Dieu ukoko kutagaragara kw'Imana mu bintu byose ushobora guhinga ariko Imana itagushije mvura ntabwo byakera ushobora gukora ariko Imana itaguhaye ubuzima ntacyo wageraho nkemera ko rero inyatsi ishobora kubaho mu buryo bwo kutumvira Imana bwo kudakora iby'Imana ishaka ndetse hano Bibiliya ahandi ibivugaho neza hano muri Mika ndumva ari Mika muri Mika havuga ikindi kintu gishobora gutuma habaho inyatsi ariko nacyo kijyanye no kutumvira Imana Mika ibice bitandatu haravuga ngo ijwi ry'Uwiteka guhera ku murongo wa cyenda
ijwi ry'Uwiteka rirangurura ribwira umurwa kandi umunyabwenge azuba izina ryawe riti nimwumvire inkoni ihana n'uwayitegetse mbese ubutunzi budatunganye buracyari mu nzu y'inkozi z'ibibi cyangwa ingero zitubya abantu banga abafite iminzani ibeshya n'uruhago rurimo ibipimisho bihenda mbese bantunganira kuko abakire baho buzuye mu rugomo kandi abaturage baho bavuga ibinyoma n'ururimi rwabo rwo mu kanwa kabo rukariganya nicyo gituma nanjye naguteje igikomere kibabasha kugira nkugira umusaka nguho ibyaha byawe uzarya we guhaga niwawe hazaba mu busa uzabijyana ariko ntuzabisohoza amahoro kandi icyo uzahakura nzagitsembesha inkota uzabiba ariko ntuzasarura uzenga imbuto z'imyerayo ariko ntuzisiga amavuta yazo uzenga imizabibu ariko ntuzanywa vino kuko amategeko yo omuri n'ibyakozwe n'umuryango wa Ahabu byose bizakomezwa namwe mugakurikiza imigenzo yabo bigatuma nkugira umusaka n'abaturage baho nkabiryoza kandi muzagerekwaho n'igitutsi batuka ubwoko bwanjye rero mu yandi magambo nihuse nkizinge mu magambo inyatsi njyewe kuri njye ibaho ariko biturutse ku kutumvira Imana icya kabiri kandi no kutemera icy'Imana uburyo Imana ikuyoboramo nubwo njye mbyumva uracyahakana inyatsi ugendeye kwa aya magambo ndacyahakana ngendeye kuri ariya magambo kubera ko tubashe gutandukanya inyatsi na karande urumva Imana iratubwira ngo hari ibihano by'Imana ibyo biri ukwabyo hari no kugeragezwa nacyo kiri ukwacyo ariko hari na karande sasa genda ashaka nsobanurirwe inyatsi kuko iyo nshize mu kinyarwanda kiza cyangwa se tujye mu nshinga inyatsi biva ku nshinga kwaka ninde wanyatse se aha nkuko bivuga iri clear yavuze ko ari Imana yakwatse kubera kutayubaha icyo gihe rero ni igihano cy'Imana ntabwo cyo twaki icyo gihe igihano cy'Imana cyereka nyine umaze guhindukirira Imana ukayikorera ugakora ibyo ishaka nibwo igusubiza kuko Imana yakwatse nta nuwaguha niyo wakora ute niyo wateka ibuye rigashya ntabwo byagenda kuko icyo gihe watswe n'Imana nyine ku gihe cy'Imana nibwo bizagaruka ariko ntiwambwira ngo nari mfite 100,000 ngo none ngo sinzi aho bigiye kandi naguze telefone naguze megabyte naguze inkweto naguze isakoshi naguze ibiki icyo urashaka kuvuga ko ari Miss management ni nko yego ni icunga mutungo ryawe bitameze neza ariko kwakwa n'Imana Pastor Francois kwakwa n'Imana ndagaruka muri Bibiliya turebe Yobo Yobo Satani n'Imana baragambanye mugani waba abandi baraganira baravuga Imana yabwiye Yobo yabwiye Satani ngo wabonye umugaragu wanjye Yobo uburyo anyubaha Satani ati yabuzwe n'iki kukubaha ko wamuhaye byose ko yaguwe neza yabuzwe n'iki kukuba Imana iti ndamukwemere genda ubimwake icyo gihe ni mu gihe cy'Imana Imana yabimwatse yabiteguye kandi izina uburyo izabimugaruriramo kuko iyo urebye usanga nta mbaraga yo wigeze akoresha kugira ngo bigaruke ubona byaragarutse ubwo numaze niba Imana yarumanuriye manu ikabikubita aho ngaho imugarurira abana be bapfuye imuha abandi nyamara Yobu yari yaracuze ntiyarakibyara ariko irabigarura so bitandukanye na wa wundi genda ashaka ngo usobanurire wa muturage wa mugiye ufite inyatsi ngo niyo amafaranga nyafashe ngo simenye ahanyuze niba ufite inyatsi nuko atuba njyewe ndahongaho pasta muzanye urugero rwa Yobu Yobu abigerageza buri buryo butatu yego hari ikigeragezo gituruka kuri Satani hari n'ikigeragezo gituruka ku Mana kije kukuza hari n'ikiza kureba ko wakuze yego icya Yobu rero cyari gifite aho gihuriye no kureba koko urugero rw'ubukristo ariko habuye yanshinga kwaka ariko hano ni Imana yamwatse kubwo gushaka kureba urugero ariho arebe ko akomeza kuyubaha mu gihe ngo ni Imana yamuteje inyatsi oya ntabwo ari inyatsi aho ngaho aha turi ku gipimo cyo kugerageza ni igiki inyatsi mu yandi magambo sibyo kuko aha muravuga ngo yongeye kubigarurira sitagira n'uwade kurasa ikintu akagishyirano ariko akongera akakigarura oya ni nkuko n'umwana ni nkuko n'umwana aririra telefone mama ndashaka telefone suko utazayimugurira harahuye mubiki ayo uzayimugurira sibyo arayifite ariko ntabwo hano ni kwa burundu urumva
ahandi kuri yobo n'ukwakwa ibintu bishyira hamwe ukazongera kubisubiza umuntu kwakwa burundu rero ngiye ndashaka kunsobanurira mushumba inyatsi rero hano bibiliya yabivuze neza urugero urahinze sibyo ibyo uhinze nta kintu usaruye sibyo reka dusome reka mbanze musomere ijambo ry'Imana wasomye muri Mika ngiye ndasoma muri Maraki Maraki gatatu duhera ku murongo waho wa karindwi ibyaha by'abantu b'Imana bagira ubugugu ku by'Imana sibyo uwo niwe nemera kuko nkurikije ibyo waruvuze ariko sinyatsi nabwo ni igihano cy'Imana ngo uhereye mu bihe by'abasogokuruza banyu muhora muteshuka mukareka amategeko yanjye ntimuyitondere ntimungarukire nanjye ndabagarukira nimungarukire nanjye ndabagarukira ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga nyamara murabaza muti tuzagaruka dute mbese umuntu yakwima Imana ibyayo iyo wayimye ibyayo nayo ikwambura ibyo yari yaragutije ibyo ndabyemera sibyo ari ntabwo ari inyatsi kuko yo icyo cyo nemera ko ari inyatsi kuko irakwatse sibyo Imana irakwatse ibyo nimba inyatsi ari ukwaka aha naho Imana irakwatse nose inyatsi iterwa n'Imana ubwo kuri wo aya abantu nyumve neza ntago ari Imana yiteye aho ibyo wakoze nibyo bibiteye none se pasta nyine ibyo biteye Imana kuguteza inyatsi ntago turangije Eric nacho Eric komeza ndaza kuhakomereza ikibazo kimwe ibi ngibi muri wenda turi kuvuga hari n'abandi bazabyumva inyatsi reba umukristo gusa voila iyo babivuga ngo inyatsi na wenda sindarangiza ese muri na bibiliya nayo ivuga ngo ivubira imvura babi n'abeza ni iki wimye Imana ku buryo kwita umuntu mubi ukarenga abandi babi sibyo ikindi iyo tugiye kureba abantu bakize ba mbere ku isi nta n'umuntu umwe abantu bazi bitwa abakristo ni bake cyane barimo kuki badabura n'izo nyatsi kandi bate ibyo bya cumi ntabyo bayiha sibyo ibyo ntabwo nanone wabihamya ariko nta nubwo wayumvira aho yariko ariko ibimenyetso birahari urumva kandi ibimenyetso birahari bareka tunabyumvikane kugira ngo utange icya cumi nubwo ugomba kuba uri umukristo sibyo cyonyine none se niba nari umukristo n'abayisilamu bafite uko batashya ibindi bico hari abantu none batagira basengera kandi bakora business kandi bagira bakire barandi benshi sibyo niba tuvuga ko inyatsi Imana yiteza umuntu kubera yayisuzuguye njye nashakaga kugira ikintu gusa mwanya mbuye ijambo ntarasa turaje nk'urugero yaravuze abakire bo ku isi fata urugero rwa Bill Gates se si umukire ariko mu mafaranga yose akorera imishinga y'ubugira neza byo byita ngo ni charity akora ni nini cyane arabifite mu bihugu byinshi bitandukanye afite imishinga yo gufasha abantu batishoboye ibyo Imana ishobora kubifata nk'icya cumi ke ntabwo abyikubira ibyo yasomye ntabwo abyikubira wenyine bigirira n'abandi akamaro birashoboka ko wenda adafite uwo mutima wo kwizera ariko Imana iyo iratuzi kurusha kuma nimba yizera Imana se wamenye icya cumi cyagitanga gute nta kijyana wenda mu rusengero ariko hari ibikorwa akora Imana uremera mu mugisha uremera ko charity ari kind ya business kuri bamwe ariko nanone ifite ibifasha ariko ikora ama transaction kandi iyo ukoze transaction sinzi ukuntu navuga mu kinyarwanda hari inyungu runaka igaruka sibyo ntago bikora kuvuga ngo amafaranga yatanze ntazagaruka ayo mafaranga ahora yisubiramo ibyo ntabwo wabihamya twajya mu mibare kereka tubonye wenda nk'amastatistika akabitwereka sibyo tubonye imibare ibitwemeza ko ari uko nguko bigenda bibaho ariko ntabwo dushobora kwemeza ko ariko bigenda ibyo aribyo byose nimba yaje akarihira umwana ishuri mu Rwanda ni urugero umwana nta kintu yishyuye ndetse ntamugiriye neza biraza kwishyurwa mu bundi buryo ariko ntabwo umwana we yishyuye sibyo se ariko amafaranga ari byanga bikunda icyo utanze byanga bikunda kirabyo nuwa ngo hano muri Maraki haranyereka igituma Imana ikwaka kiragaruka muri karande ntago kiza mu nyatsi uhereye mu bihe by'abasogokuruza banyu muhora muteshuka mukareka amategeko yanjye ntimuyitondere nimungarukire nanjye ndabagarukira
niko uwiteka nyine ngabe imana avuga nyamara murabaza muti tukugarukire dute mbese umuntu yakwima imana ibyayo ariko mwebwe mwarabinyimye bivuze ngo bihereye mu bisekuru byacu nyamara murabaza muti twakwimye iki mwanyimye imigabane ya kimwe mu 10 n'amaturo reka niherewe guhera kuri data ntacyo acumatanga sogokuru yapfuye ntacyo atanga sogokuruza ntacyo yatangaga sibyo urumva ko ni karande kandi koko nabo nareba ngasanga ntacyo bagezeho kubera iki hari umuvumo bavumwe ngo muvumwa wa muvumo kuko ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye ni karande ni kakagozi kataracika aho ntago turi buze kubyumvikana wa kimwe ndabyumva kuko ikintu bita uravuga ngo hari karande hari inyatsi njye winyatsi sinyemera kandi ubwo turasobanura ntago karande mwavuze ko ari uruhererekane rw'ibintu byiza cyangwa bibi noneho rero icyo kivuga inyatsi nayo ishobora kuba uruhererekane uracyumva rero mwibikonfonda inyatsi ishobora kuza ikaba yari kuriho ikazi ikaba no kuri so niba rero imana yatsa abantu inyatsi uko wabisobanuye wowe ukemeza kibaho wavuze ko inyatsi ntanya inyatsi yose aho ivikagera niba ari inyatsi aho ivikagera iterwa n'imana oya kontekisti wa roma niko wabivuze ari na hereke yahereye akubaza ngo yakubajije uretse mbane nkubwire hari icyo bita interpretation itariyo aha nari ndi kwerekana uburyo imana ishobora kukwaka nibyo bitewe nibyo wakoze ubwo hari nibindi ndi guza hari abantu rero batari abakristo yego aho naho ndabivuga abantu saba kristo ariko abantu nabimana ikibanzu cyumva ibindi ni bibiri abantu bose nabimana kuba umuntu w'imana no kuba umukristo kuko hano nimba tuvuga inyatsi nimba turi buze kuvuga economy abantu bose nabimana reka nkubaze rero ubwo ngiye bo mandi kwimagina ibibazo abantu bandi bari kuba bicaye hano bari kukubaza nkababariza ngewe niki uretse kutumvira imana no kutumvira amategeko y'imana bishobora gutumwa wako ubwo ni inyatsi sibyo ni biki ni iki kintu ubona gishobora gutera umuntu inyatsi muri rusange kare ntangira nabivuze muri introduction navuze ko inyatsi nigabanyamo ibice bibiri iterwa no kuba umuntu yiteye ubwe ku giti cye n'indi umuntu atitera ni ryari umuntu yitera inyatsi umuntu yitera inyatsi kuri bimwe bantu bavuze hari ibyo twemeranwaho by'uburyo umanaginga ibintu byawe uburyo ucunga umutungo wawe cyangwa uburyo ukoresha ibyo ubona cyangwa se n'uburyo udakora kuko nabyo ntabwo ushobora no kudakora nabwo ubwabyo bikaba inyatsi ubwa kabiri navuze ni uburyo bwo kutubaha imana dushobora kuguteza inyatsi nk'uko bibiliya ibivuga ubwa gatatu rero iteka iyo tugiye kure y'imana ubundi ahangaha nuza kubyumva ubyumve neza iyo mvuze kubera kujya kure y'imana ubwabyo uvuye mu cyo nakita ubwiza bw'imana kubaho kw'imana uvuye muri presence y'imana ukujya ubundi rekana nakubwira ntabwo igihe cyane cyagera cy'uko imana iduhanira ibyaha dukora ubanza unyumva aho uko tubikora tujya kure ya bwa bwiza bwabo bw'imana iyo tugiye kure y'ubwiza bw'imana rero hari undi duhora duhanganye ari we satani baba bakubonyereye ni ukuvuga wananiwe gukiranuka wananiwe gukorera imana protection y'imana yari kuriho urabyumva ikuvaho ubwo bwiza bwawe bukuri bituma abadayimoni rero bakwataka bakunyaga ibyo byose ni ukuvuga ni nk'iyi korotire yari noneho umuntu arayisenya amaze kuyisenya imbwa n'ibiki byose birakwinjira twagiye kwa Eric cyeyo ntabwo ndi kubyumva neza ibyo ni ukuvuga ngo ikintu nayo kumva ni kimwe sibyo ntabwo uri gusa ubundi akabazo gato wowe wemera ko inyatsi gusa ari uko umuntu yakoresheje ibintu nabi gusa gukoresha ibintu nabi ntabwo ari inyatsi kuko wari ufite ibintu deja urabikoresha bakubaje wenda isanse wowe ubyumva ute kugira ngo umuntu abeho mu buzima adatera imbere atazakora wenda nimba ikibazo ari terime nidushaka ko inyatsi tuyite iyindi terime oke reka nkwereke reka tujye muri detaye z'uburyo wenda abantu basenga basobanura inyatsi basobanura inyatsi kubera ndakukora nta kintu ntugire ikintu ugeraho kubera ko uri umushomeri sibyo cyangwa se hari izindi ngurane bahuye nazo bakabyita inyatsi hari ibintu Eliane yavuzeho bya karande ubu ngubu tuvuge niba njyewe navutse mu muryango runaka uwo muryango ukaba udashobora kumpa ubushobozi
bwo kundera ngo nzigeze ku byanjye warananteganyirije ahubwo mu kimbo cyo kujya nkorera ibyo ngibyo ngiyewe natangira gukora nkaje gufasha wa muryango koko nta kintu nzageraho ikirenze kuri ibyo habikora gutyo nkagurira nkishyurira abavandimwe amajya amashuri nkagurira nkabagurira imyenda igihe cyo guwenda cyo gushaka umugore kikagera nkashaka umugore naye nkasanga avuye muri bya bibazo agatangira kumbwira ati nsize iwacu inzu yenda kugwa sibyo wenda twagize amahirwe twese dufite akazi sibyo tuzakora imyaka nk'icumi turi kubaka ya nzu iwabo turi kuyubaka iwacu turi kureba barumuna biwe umuntu uzatureba hanze azavuga ati bari abantu inyatsi yarabije ahubwo n'uruhererekane rw'ibibazo rw'imiryango twaturutsemo ni ukuvuga muri urwo rwego rero ntago nta nyatsi ibaho ariko karande ukemera kwibaho ok reka karande ni ukuvuga ngo ni nk'uko wavuga igisekuru icyo bisobanuye ukomoka he aho ukomoka baguhaye iki mu bundi buryo kuko mbyumva wowe yewe muri make hari kimwe twumvikana cy'uko uburyo wacunze ibintu nabi bishobora gutuma inyatsi ariko ubundi buryo sibyo none se umuhinzi wahinze imyaka sibyo akayitera agakora ibigomba gukorwa n'iki imvura ikagwa imvura ntigwe agatera izi indwara zitera imyaka ibyo se biba kuri uwo muhinzi umwe wenyine abo baturanye b'abakeza none se ikibazo mwebwe ntari kumva inyotsi ishobora kuba ku bantu benshi cyangwa ikaba ku muntu umwe ikibazo ntabwo ari uko yabaye kuri benshi ngo bihindurire izina cyangwa yabaye ku muntu umwe ni ukuvuga wowe urahinze sibyo cyangwa se reka tuvuge ko ufunguye iduka sibyo nawe ntabwo uri bunyemeze ukuntu ari miss management gusa ufunguye iduka sibyo wakoze marketing warimenyekanishije urakira abakiriya neza ariko abantu ntibaje ni inyatsi ubwo ibyo na byose ni inyatsi kuri njyewe reka nkubwire kuki se ni inyatsi washoye ariko ntacyo usaruye nyemerera ngo usubize mushumba nakubwiye ngo amahirwe ni uko njyewe ndi muri business nkaba no mu itorero niba hari ikintu ngiye gusobanura abantu bacyumve neza dukure n'abantu mu rujijo rwitwa inyatsi niba eriya ngiye gufungura iduka mbere ya byose nimba nze ndebe ngo iri duka ngiye gushyira muri karitsiye matewusi rirahakenewe ese product nzanyemo cyangwa ibicuruzwa nzanyemo nibyo bikenewe kuri ririya soko nubwo waryamamaza akajana nyamara ibyo wazanye atari byo bikenewe ku isoko ry'umurimo ntabwo bazakugurira ikindi cya kabiri ndamamaje ndavuze ngo dufite ibintu karite ya mbere ibiki n'ibiki dutanze amafaranga menshi ya publicite pe ndanangije nkoze gaspillage hanyuma abantu baraje basanze ibyo namamaje si byo bihari nibatangurira n'inyatsi cyangwa ahubwo ni business plan yanjye ipfuye n'iteganyabikorwa ryanjye ripfuye sibyo ikindi cya kabiri gitera inyatsi njyewe riyane ngiye mu iduka ndacuruje uyu munsi ntanye ibihumbi magana abiri ni urugero nayo nacuruje harimo igishoro harimo ubukode bw'inzu harimo umusoro wa leta harimo yo kwishyura abakozi harimo karibira yanzanye ku kazi cyangwa se transport bitewe n'icyo ngenda nacyo harimo bya bindi byose bikubiyemo muri bya bihumbi magana abiri uwo munsi nacuruje siniriwe mbara ndagiye ubwo nabonye ibihumbi magana abiri kandi nari mfite ikibazo cya Joel mufitiye ideni ngahita mwishyura iyo ni inyatsi cyangwa ni management uretse ndangize cyangwa iyo ni management ahubwo abantu nitwige kumenya icyo ushaka n'icyo ukeneye cyane cyane ikintu gitera ibihombo ni ukutamenya icyo ushaka n'icyo ukeneye ngo bitandukanye ibyo bintu uko ari bibiri icyo umutima wawe ushaka ukumva ko ari cyo ukeneye kandi icyo ukeneye ntabwo ari cyo umutima wawe ushaka aho ngira ngo bisobanuye muri kote nk'uko nakubwiye iruhande rumwe ushobora kwemera ko ari miss management kuba ibintu utabicunze neza ariko mu buryo buri spirituel ni ukuvuga ngo mu buryo buri spirituel ntuyemera mu buryo buri spirituel nemera karande ariko siremera inyatsi kuko inyatsi ndashaka kubanza unyereka umuntu unyambuye ninde ntawe unyambuye nakoze mu mufuka wanjye ndatanga navuga ngo niyo ya business plan yanjye nimenye ngo amafaranga mfite nzafashamo runaka narabipuraninga ushobora gupuraninga ni nka ya business byose n'iyo management wayikoze n'ibindi byose ariko urabyumva ariko ibintu ntibigende nk'uko wabitekerezaga ntabwo mpamya ko igihe cyose ibintu byose ukora ariko bigenda uko wabishaka aho ngaho rero ndabyemera turabyemera gute nshobora kuba nari mfite amafaranga nteganya kuyishyurira umwana ishuri ako kanya bagahita bampamagara ngo umuntu runaka arapfushije
ndareka gutabara se manze nishyure minerivare ndahita mpamagara ku ishuri mbasabe yuko baba banyihanganiye mbanze ntabare cyangwa se umwana wanjye agahita yikubita hasa akavunika ibyo ni urgence niba ntarabiteganyirije tayari amafaranga arahita ajya hahandi sibyo jewe wende ukuntu mbyumva ibyo turi kuvuga twese ndumva ari byo ahubwo ikibazo kiri kukumenya ukuntu abantu bumva cyangwa badefinisha basobanura icyo inyatsi aricyo kuko urumva harabayumva nka mismanagement no gukoresha umutungo nabi hari nabayumva mu buryo bw'umuka kandi byose dukurikije ibyo bya yavuze n'ibyo natwe turi kuvuga byose noneho nukumenya ukuntu abantu bayumva no gusobanurira abantu ko hari icyo bita inyatsi umuntu ashobora kwizanira kitwa ariko kuko nago tuzi niba aricyo nyine kinyatsi icyo ngicyo bacyumva bate gisobanurwa gute ni gute wakirinda none icyo nico turimo dusaba dusobanura naho kuvuga ngo urugero amafaranga uyakoresheje icyo utari warateganyirije habaye ibyago nyine urayakoresha ariko ndashaka kumenya ijambo inyatsi ariko ari aho ntago mpakana ko abantu bashobora gukoresha ibintu mu buryo butari ariko mu bundi buryo hari igihe umuntu aba yakoze byose ari n'umuhanga muri ekonomi urabyumva bangaye bafeyirinze se kandi ari abahanga muri ekonomi ikindi nk'uko uvuga muri make ijambo inyatsi ni ukwakwa wakwa icyo wari ufite bisobanura ngo ushobora kuba wacyatswe bitewe n'impamvu utikururiye urabyumva hari izo nibyo bya byago yamana kidateguza ibyo byago rero kuki se hari ibyago hari amakuba hari indwara zigoraho kandi wenda atari uko wariye nabi cyangwa wambaye nabi wowe wakoze ibyo ugomba gukora nimba ari ukurya nimba ari kumenya ibyo urya kumenya ibyo wambara gukora isuku n'iki byose ariko ugiye kubona ibintu ibyago babaye habayeho accident rero mu buryo bw'ispirituwele niryo jambo cyangwa se abarokorere kamvuga abarokore cyangwa abakristo baje babyita inyatsi ndetse n'idini gakondo bemera iki kintu cy'inyatsi muri make ni ukwamburwa ibyo wari ufite ariko bitewe n'ibizago mu buryo bw'amaherere tuvuge wahinze umaze guhinga imvura ntiyagwa cyangwa se hateye indwara ibyo wahinze bigeze gute birapfuye okay no kongeraho nta nubwo gorega ari ukwakwa ibigaragara gusa hari no nimba ari kwakwa noneho ushobora no kwakwa ikintu kitagaragara nk'ubwenge ufite byose ariko ukabura ubwenge bwo gutekereza ngo umenye ikintu ushobora gukoresha ibyo wize nimba ari ukwakwa nta nubwo ari ibigaragara gusa ngiye nemera ko umuntu ashobora no kwakwa n'ikintu kitagaragara nk'ubuzima ushobora kwakwa ubuzima ukarwara nk'uko yabivugaga ushobora no kwakwa ubwenge rega uzi ko hari n'igihe umuntu abaho mu buzima bwo mu kirere rega nawe yabinyota ukabaho nibyo muri kuvuga no kugira icyo gitekerezo cyo gutekereza ukakibura pe ntabwo uba watswe nk'uko twabonye ko kare ubukungu atari ibigaragara gusa ubukungu harimo n'ibitagaragara ubwenge ikinyabupfura imico myiza nabyo burya ni ubukungu none se pasta wenda tugenda tunahuza nyine na topic turiho dore niyo tukirimo birashoboka yuko umupasiteri cyangwa umukozi w'imana ashobora kwirukana ho umuntu ho inyatsi kubera ko hirya no hino twirirwa tubona abapasiteri nimuze mu minsi yashize cyari cyateguye umujyi wa Kigali cyo kwirukana ho abantu inyatsi na karande ngo n'imikasiro ngo n'ibiki ati nimuze nibyo birakunda ko umuntu akwirukana ho inyatsi ikagenda bigenda gute nubwo kugeza ubu njye yumbwiye inyatsi sindumva mbonde kubyumva ibyo uri kuvuga koko ni nabyo ariko umuntu nge numva twabyita ibindi bintu by'ibihombo mismanagement ariko icyo ngwita ngo inyatsi ngo iki kibazo yego inyatsi yego tuzi kukubiyemo ibice bitandukanye ibyo bya mismanagement byo kutamenya gucunga ibintu inyatsi yo kubera kutubashya imana bigatuma imana ikwaka ibyo ufite ikindi no kuba utari mu mana neza kimwe nk'uko ushobora no kuba uri mu mana ariko abadayimoni bakagutera sinzi nembe bahomera abadayimoni dako yego wemera ko abadayimoni baba abadayimoni mbo sindababona ariko ubwo babaho ndabyemera ko abadayimoni bashobora no kuguteza ubukene bakaza bakakwiba ibyawe bakabitwara noneho rero dore umurimo wa pasiteri rero cyangwa abakozi b'imana dabor harimo kugira abantu inama muri ibyo mwitaga mis management gucunga neza gucunga nabi umutungo icya kabiri harimo no kubaburira icyabateje inyatsi kuko wenda bagiye kure y'imana nk'uko
abakozi b'Imana twabonye bo bano bahanuzi mbika nabandi nahagayi ndetse no gutegeka bakabi ko habivuga kubagurira ko icyabateye kudatunga no gutera imbere harimo kutubaha Imana icyagatatu nkuko abivuze ngo ngase umuntu ashobora gusengera umuntu inyatsi kago nimba wemera abadayimoni ukemera ko abadayimoni batera umuntu kandi tuzi neza yuko nabo kubwo gusenga abadayimoni bashobora kugira gute guhunga bisobanura ko umuntu ashobora kugusengera nimba hari abadayimoni baguteza ibyo byago kuko ubwabyo ntago ijambo ari inyatsi ikibazo numvishe mwagize ni terime inyatsi ariko urugi n'ushaka rw'itera porte cyangwa rw'iteroshiye urakingu ikibazo si terime cyangwa icyo witumo uyitukiye iyi ntebe gwicayeho n'ushaka uyitimbwa ariko uzayicaraho sibyo ikibazo si inyito y'ikintu aho ikibazo ni icyo kintu rero cyo dusengera si terime ubwayo nicyo kitera icyo ngicyo nimba ari indwara turazirukana nimba ari bituma imyaka itera ari indwara zateye mu gihugu nicyo ngicyo urakoze cyane pastor noneho aho ngaho giye turimo turagenda duhuza kwagiye kwa Eric okay yewe ntago yari yahumbira sibyo nukuvuga ngo twavuze ko icyo kintu bita inyatsi nubwo ntacyumva neza gishobora kuba uruhererekane rw'imiryango wavutse iyo ni karani iyo ni karani yes ahubwo twavuze ko inyatsi ishobora kuba uruhererekane ehe sibyo none dusanze ko rega ibyo twita inyatsi se niki ibyo twita inyatsi ni igihe warufite ibintu ukabibura yes sibyo ariko nanone utabasha kubijustifiye niwe ubasha kubijustifiye kubisobanuraho ntabwo ari abakoresha amafaranga voilà icyo kabisa wowe turahuza niba ushaka kumenya ngo iki byagenze byahize gutya bisobanutse iyo ntabwo ari inyatsi kuko wayakoresheje yego ahubwo inyatsi ni ikintu ni ikintu mbese uburira ubusobanuro reka banze nkomeze ni ukuvuga ngo niba ari uruhererekane rw'ibyo bintu tuvuge niba njye mfite depense nta mupasiteri n'umwe uzagusenyera ngo depense zigabanuke niho nakubwiye ko sibyo abaza gusengera ugira ubwenge pastor batse mu mezi nabo ko ashobora kugusengera ukagira ubwenge bwo kubasha gusettinga ibintu byawe uretse mu mezi ikibazo cy'imicungire mibi ntabwo pastor ashobora gusengera imicungire myiza ariko ashobora kugusabira ubwenge rega twumvikane ikintu kimwe umuntu wese wavuze kuri isi afite ubwenge ibyo bintu by'imicungire birasaba ubumenyi noneho ubumenyi butandukanye n'ubwenge umuntu ashobora kuba afite ubumenyi kandi ushobora kumenya ariko kandi nyine icyo nari nakubwiye sibyo niba ari imicungire mibi urashaka kumwereka ko uko yakabigenje icyo gihe rero ubwenge yari abufite kuba ko amafaranga bayabonye n'undi kubera yari afite bwa bwenge ahubwo ashaka kumenya niba utagomba gucunga bya bintu ahubwo yari afite ubumenyi akeneye ubwenge bwo kumenya ukuntu yacunga bya bintu oya yarafite ubwenge kubera ko ni ukuvuga ngo kubona ibintu buri muntu wese ashobora kubibona mu buryo runaka ariko nitujya gucunga ibintu hashobora kuzamo ubundi buryo bwihariye bujyanye wenda n'ibintu abantu bakora mu mashuri cyangwa se n'ubujyanama bw'abantu bize ibyo bintu sibyo ibyo bintu rero ntabwo pasiteri ashobora kubisengera ngo bigende gutyo kereka pasiteri aho wenda ujya kubwira ikintu navuga n'iki uko tuvuge wenda niba tuvuze uko umuryango ukura uko igihugu cyagiye gikura n'abantu bigisha ijambo ry'Imana uyu munsi ntabwo ari uwo twari dufite mu gihe cyashize ubwo bivuze ko abantu twari dufite mu gihe cyashize batari bazi kwisobanurira impamvu y'ibyo bintu bishobora kuba ku muntu barangije babura igisobanuro babyita inyatsi niko ngewe nabivuga ntabwo njye ntekereza ikibazo mwagize ni ku ijambo se cyangwa ikibazo ni uburyo bidevelopa njyewe ndumva ikibazo gihari ari uburyo abantu babyumva ni iki yita inyatsi aho ngaho ni ikibazo kubera ko pasta urahura n'umuntu ukamubaze se byagenze gute kutagikwa nshaka nahuye n'inyatsi nyine narahombye se wahombejwe ni iki akabigusobanurira si ibintu agusobanurira ni inyatsi iyo kandi akubwira ati hari n'ukuburira igisubizo pe ati nanjye simbizi nagiye kubona mbona neza biranze burundu mbona sigaranye amakarito gusa mu iduka ati mbona inyatsi bijemo ugasanga umuntu yari afite imodoka mu muhanda ari umutaxi meni ni urugero cyangwa se atwara taxi voiture noneho mukazahura se byagenze gute usigaye atwara moto nyine inyatsi yabijemo imodoka yarahombye kandi yarakoraga aho hari icyo nakongeraho njyewe niyo mpamvu nabishyizemo hafi mu bice bitatu
kuvuga ibyo bijyanye no gucunga nabi umutungo cyangwa se kudakora kuko nta nubwo gucunga ucunga byo fite hari n'igihe ubu ntacyo fite nayo ikaba nabishyira mu rwego zo kutisobanukirwa kuko hari n'abantu basuzugura akazi akavuga ati ngiye Imana yambwiye ko izangirira neza izampa akazi gakomeye bigatuma adakora koroheje bamurangira ahantu ariko nyamara tukirengagiza icyo bibiri bivugaho ntekereza nkuko ari kabi buze bijyanye n'imyigishirize imyigishirize nayo ubwayo ishobora kuba inyatsi imyumvire muri make imyumvire ariko rero kuri njyewe nk'umukozi w'Imana wenda ndumva nta n'izindi arigima afite nyinshi kuri iki kintu nyifata mu bice bitatu ariterwa no gucunga nabi ibyo ufite cyangwa se no kwanga gukora ibyoroheje kugira ngo ugere aho ugera ubwo ni uburyo bwa mbere ubwa kabiri nk'uko utumvira Imana kuko usibye no kuba Imana yakwaka nawe ubwawe wakiyaka biturutsemo kuko icyaha cyose ubwacyo kigira ingaruka kishobora kugira ibyo kikwaka mu buryo buri direct cyangwa indirect kuko abantu ni usibye no kuba uyapfushije ubusa abantu ntibakumenya ko uri umujura ubutaha nta kazi bazaguha nta cyizere bazakugirira ubwabyo ntabwo uratakaje kuko wakoze icyaha gituma abantu bagutakariza icyizere ariho twavuze ko ubukungu atari bigaragara nimba abantu bazi kuri inyangamugayo bazaguha akazi kuko bakwizeye ubwo nabwo ni ubutunzi bwitwa umunyangamugayo ubwo rero kutubaha Imana ubwabyo nabyo bishobora kukuviramo iki wendi kwakwa reka terimi nyatsi niyo mudashaka kumva kuko samasone byasomye nabi mu matwi yayo reka mbyite kwakwa da wenda tujya dukoresha terega naratswe tikutagikora naratswe kwa nibyo byaba ari bibi noneho kurenza inyatsi wewe wagakoresheje narahombye kuko bivuga mu kinyarwanda cyiza narahombye kuko buryo iyo wemera ko wahombye biranashoboka yuko uhomboka Yakobo igice cya mbere uya tujyanye mu mwuka reka ture Yakobo page 200 yego Yakobo dusome ku gice cyaho cya mbere dusome duhere hano ku murongo waho wa gatandatu cyangwa se duhere kuri gatanu da ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuze ubwenge abusaba Imana iha abantu bose itimana itishama kandi azabuhabwa ariko rero asabe yizeye ari ntacyo ashidikanya kuko ushidikanya ameze nk'umuraba wo mu nyanja ujyanwa n'umuyaga ushushubikanywa umeze atyo ye kwibwira ko azagira icyo ahabwa n'umwami Imana kuko umuntu w'imitima ibiri anamuka mu nzira ze zose spiritual Roma rero bisaba yuko usaba Imana wizeye sibyo iyo wizeye ikintu niba wizeye yuko inyatsi ibaho ikugeraho iyo wizeye yuko Imana ukorera izaguha umugisha cyangwa se izakwagurira imbago irazagura ariko ivuga ngo reka ngerageze wenda ndebe yuko nguwe imitima ibiri uwo nguwo anamuka mu nzira ze zose kuba dogiteri wize iby'ubuganga ariko ugasanga arabuza abandi kunywa itabi arabuza abandi kunywa inzoga n'ibindi biyobyabwenge ariko ugasanga barabimwe ubumenyi rero ntibuhagije hari n'ubwenge buturuka ku Mana mbere icyo nandi kuvuga ntabwo ari ntabwo ari kumenya cyangwa se kiba ndeka mitemera kuri iki ngiki cya Eliane cyo kuvuga kwizera buriya kwizera ntabwo ushaka kugenda ngo ndyame ngo nizere ngo nzabona akazi nta prize ahubwo ni ukuvuga ngo iyo ushaka ikintu ukizera ko uzakibona ugira focus ibyo ntabwo biba bikiri spirituel uri kubikora ariko wahawe ubwenge bwo kumenya no kubitekereza uri kubikora ese ni uri spirituel urumva oya ntabwo bugaragara hari environment tubamo sibyo kugira ngo ugere ku kintu iyo environment iragusaba iki
namwe wenda Eliane avuga byo gukora business ubundi ikintu cyambe ntabwo kunyuza abana bakiriya gusa environment ngiye gukoreramo irasaba iki sibyo n'uvuga ngo ushobora kuba prenga muri company yawe ufite murumuna wawe udafite akazi kawe nubwo nabanze no kwezi nka kugeza hano gukora nta kuwamo iyo na environment cyo kwa prenga hano nkagenda ngasanga hari undi muntu ufite ijambo rikomeye avuze ati mumpere uyu mwana akazi iyo ngiye ntabwo izaba ari inyotsi ni ukuvuga na environment ndimo ituma nayo kubona ako kazi n'injustice nyine ubwo sibyo iyo ntabwo ari inyotsi rero ya reka tuwenda tugerageze tunasoze icyo uko byasa kose umuntu gakurikiye iki kiganiro arimo aragenda asobanukirwa inyatsi n'iki karande yo twayumvishe kibaho ndetse twese tuyihurizaho ko hari karande mbi hakaba na karande nziza karande ni ikintu gishobora guhera mu mibereho y'abasogokuruza bawe babayeho gutye byagenze ariko umuntu wangaha nakwibaza wenda cyane icyo kibazo nkakibaza na Eric ese hari ukuntu umuntu ashobora kwiyambura karande mbi akayivamo akayisohoka Eric ndashaka kunsubiza. Okay. Njewe ku giti cyanjye uko niyumva. Kwiyambura karande birashoboka. Niba tuvuze ko karande ari uruhererekane rw'ibintu bishobora kuba biterwa n'abantu ushobora ko ukomoka. Wowe ushobora kwiyambura ibyo bintu. Niba wari ufite inshingano kuri cyagise kuri ba bantu wasize inyuma. Sibyo? Ku mbaraga zawe ushobora guhita uzihagarika. Ukavuga ati njewe wowe ushobora guhita uvuga ati njyewe ngiye kubanza niyubake niyubake ngira icyo ndetse rimwe na rimwe buriya hari ikintu bajye bavuga wenda gutera nk'imbere kw'igihugu sibyo ni ukuvuga twebwe uyu munsi nta hari ikintu dushaka kuya mu gihugu gitera imbere twebwe ntabwo tuzakibenefit nta nyungu tuzakibonamo mu iterambere ry'igihugu dushaka kuya kuko turimo turava mu nzira ahubwo turatekereza generasiyo iri inyuma yacu n'izindi zizaza ko zizabona inyungu kuri ibyo bintu zizaza zigasanga hari amakaminuza meza akomeye hari ibitaro byiza bikomeye nta muntu ukijya kwivuza mu Buhinde ariko ari ibintu byavuye muri twebwe twari duhari uyu munsi njyewe ndi busome mu itangiriro ibice 12 turahera ku murongo waho wa mbere ngo Uwiteka yohereza Aburamu i Kanani Uwiteka ategeka Aburamu ati va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzaba umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe n'imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha bivuga ngo nitangiriro ibice 12 guhera ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa gatatu ahangaha Imana ihamagara Aburamu yarakitwa Aburamu ataraba Aburahamu yavukaga mu muryango w'umusaza bita Tera Tera yaraterekeraga Tera yarafite ibigirwamana ndetse na Aburamu yari yicaye muri bya bigirwamana byase ari byo agira gute acuruzamo ari byo akoramo sibyo Imana iramuhamagara imuhamagara mbwira ngo bivemo kuko Aburamu nubwo yarabirimo we ntiyabyubarariraga hano ubwo yabikoreraga bituma Imana yishimira umutima wa Aburamu ihitamo kumutoranya mukura mu bigirwamana bya Setera iramubwira none ngo va haguruka siga umuryango wa so na nyoko usiga inzu ya so na nyoko ugende ujye mu gihugu cya nzakwereka uyu munsi nyambigereranya n'imiryango y'iwacu ugasanga uvutse mu muryango mubi utajya ugira icyo ugeraho ntibajya biga ntibajya batera imbere bahora mu makimbirane ingo zihora zirwana ntawe iwanyu wubaka ngo arugumemo nta niyo bashatse ntibabyara cyangwa se barwarizo za diabete barwarizo za kanseri barwara ayo masima barwara ibiki byose birashoboka cyane ko wimuka kandi utabavuyemo ngo we kubasura we kubaganiriza we kugira gute ariko ukimuka ukimuka mu buryo bw'umwuka icyo gihe urahaguruka ukavuga ngo uhereye umunsi nciye akagozi kanjye nabo izi ndwara ziwabo ntizizongera kunkurikirana uru rushako rubigewe ntiruzankurikirana ukabicagagura neza ukabicagagura uhagaze muri rya jambo twasomye muri Yakobo icyo usabye uzagihabwa icyo gihe kakagozi uragaciye utandukanye na karande wowe utangiye bakita igisekuruza bakita gute utangiye generasiyo yawe bushyashya bivuze ngo mpora abana gukiranirwa kwa base nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga
wowe rero noneho utangiranye nawe nkavuga jewe Liane ku myaka yanjye ndaciye uhereye kuri jewe kugera abana banjye abuzukuru banjye kujyana kugera iriya ibi bintu byari byarabasi wacu je ntibigomba kunkurikirana yego icyo ngicyo rwose cyo ndacyemera yuko kirashoboka ugasanga uhinduye karande iwanyu rwose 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 abandi ayo batize wowe ukayiga cyangwa nubwo utayiga kuko wenda igihe cyakurangiranye abana bawe bakayiga kuko noneho bavutse mu maraso mashyashya niba iwanyu nta wigeze aba umuyobozi noneho mu bana bawe hakavamo abayobozi ndetse no mu buzukuruza none se Obama yavutse asanga iwabo barigeze bayobora ariko yayoboye Amerika yayoboye isi hari icyo rero bita guca karande burundu ugatandukana nayo ahubwo ugasigara uri umukiza w'iwanyu wowe ukaba sevia w'umuryango wawe ugasigara ari wowe batura biwanyu bari barabaswa yego yego njye uburyo nabyanzura rero icyo navuga kuri karande ndifashishije ijambo riri mu ngoma za mbere ibice bine umurongo wa 9 kugeza kuwa 10 arabango ya besi yarushaga bene se icyubahiro kandi nyina yamwise ya besi kuko yavuga ati namubyaranye agahinda ya besi atakambira imana ya Israheli ati cyampukampa umugisha rwose ukagura imbago yanjye kandi ukuboko kwawe kukabana nanjye ukandira ibyago nyir'imbabazi nuko imana imuha ibyo yasabye n'uyu mwanzuro wanjye kuri karande ariko kuko turi kwanzura muri byose ikinyatsi njye uko mbifata nuko mu ruhande rumwe hari nyatsi iterwa n'imyumvire uko abantu bumva iryo jambo bwaryo hakaba n'inyatsi iza utayikururiye nta ruhare wabigizemo ibyo mwebwe mwise ibyago hakaba n'inyatsi ya gatatu yitwa iva kutumvira Imana nk'uko ijambo ry'Imana ryabitubwiye n'ubwo buryo njye nabisobanura yasobanuye yeah Chuti bakunzi ba Iyobokamana TV mwabyumvishe icyo twavugagaho nyine cyari cyo bita inyatsi na karande mwabyuye mwumva rero uburyo abantu turi kumwe bagenda babivugaho uko byasa kose abarimo amasomo tuzaje tugenda tugana no kuzindi topic zitandukanye kandi ndumva iki kiganiro kimeze gutya kigenda gifasha abantu cyane nkuko twabibonye muri feedback cyangwa mu makuru twabonye kubyo twakoze mbere turibwira yuko na bene ibingi bibindi nabyo bizajya bigenda biba fasha rekano tubashimire cyane ariko nta nubwo twakwibagirwa gushimira nyine Legend Hotel ya duhaye ahantu ho gukorera ni hotel nziza ni hotel ifite amashambure meza ifite sare ushobora gukoreramo ibiro bitandukanye ifite ahantu heza ushobora kwicara ukaharukira ndetse n'ibindi byinshi rekana nabo tubashimire bakoze cyane ni herereye Kakiru ni Kakiru hafi ya Wasake ya Honeza ya Kakiru cyangwa opposite of police ahikorera ku Kakiru hazi ni hoteli nziza cyane imana rero ibaho umugisha cyane kuba mwadukurikiye bye bye